burya niyo uzajya ureba umuntu ukanga gukura y'amaso ukomeza ureba ariko wajya ureba ugahita wiruka wajya ureba ugahita wiruka ushobora no gukebukira hano naho ukabisanga ugihita wiruka hanyuma nubona imbere bihari ugihita ugira utya biritugatuga mbega amaso bikitugatuga mbega ukuntu areba burya biba byatangiye kwitugatuga ateye neza biba byitugatuga mbega n'inzobe afite biri kwitugatuga mbega ukuguru biri kwitugatuga ntubona aho hantu hose uri kureba afite taye we yitugatuze mbega umukobwa biri kwitugatuga nutabitegeka gahunda ni ugusambana kugenda urakaye umuntu niyitambukira ngo ajunguje amabuno ugira ngo se azajya kuyakatisha ngura musore yirirwa aratagatuza nimba Imana yarakamuhaye se ugira ngo agashyire hehe ngura muntu ngo avuga arerembura amaso umuntu ujya kumuhora ko areba neza nese azajya kuyanoboramo kugira ngo wishime nkuka wishyari birababaje ishyari riteye ubwoba umuntu azire ko atahana birote ya mbere koko ngo yiga agatsinda ibyo agenda bizire umuntu azire yuko ari utera ibitego byinshi agatsinda nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amahoro y'Imana nabe muri mwe ndabakunda cyane kandi ndabishimira Imana nishimwe ko yongeye kuduha uyu munsi kandi uyu munsi Imana yawuduhaye itifuza ko itifuza yuko tubabara cyangwa tugorwa umugambi Imana ifite kuri twebwe rwose ni mwiza abantu nibo bagira amahitamo yabo mabi ariko Imana ibintu yifuza kuri twe byose ni byiza kuko nikitwa ko gishobora kutubabaza kiba kirimo inyungu z'Imana kandi kuri twebwe nziza hanyuma rero Imana niyo gushimwa kandi niyo gushimwa mu bibaho byose tugomba kuyishima tugomba kuyishimira ibihe byiza n'ibihe bibi tugomba kuyishimira ubuzima bwose iduhaye kuko Imana ni umubyeyi ureberera isi kandi Imana ni umubyeyi ureberera imiryango yacu Imana ni umubyeyi ureberera igihugu cyacu Imana ni umubyeyi ukunda abakijijwe n'abadakijijwe hanyuma rero Imana nishimwe kuko ibihe byose Imana nishimwe ndabashuhuje rero cyane twari tumaze kuyishima kandi ntibyari ngombwa ko tuyishima ndabashuhuje cyane kandi nkomeje no kubabwira ngo mukomere kandi dukomeze kwirinda nibwira yuko hari ibintu bitatu nabagezaho ntaratangira kwigisha hari ibintu bitatu nabagezaho byabagirira umumaro dushobora kwifashisha muri ibi bihe bya corona imeze gutya y'iki cyorezo icya mbere ni ugusenga burya ibintu bishobora kunanira abantu ariko nta kintu kinanira isengesho nta burwayi bunanira isengesho nta bihe bijya binanira isengesho nta kintu na kimwe kijya gihagarara imbere y'isengesho kuko isengesho rishobora ibintu byose ikintu cya mbere rero ni ugusenga buri wese aho ari tugakoresha ikintu bita gusenga Imana ikindi cya kabiri ni ukwirinda ibyaha ikindi cya gatatu ni ukwirinda corona ndashaka kubabwira ibintu bitatu mbere yuko nigisha ijambo ry'Imana nagira ngo nongere mbabwire yuko iki cyorezo atari cyo kizarangiza isi hoya ntabwo ari cyo kizarangiza isi rwose ntimutinye ngo mukomeze kugira ubwoba ngo abantu bari kwiyongera ngo mugire ikibazo ya ntigire ikibazo nta kibazo tubishimira Imana byose ariko nagira ngo mbabwire ngo ahubwo aho kugira ngo mugire ubwoba cyangwa mutinye mukoresha ibintu ibi bitatu ikintu cya mbere ni ugusenga nicyo nahereyeho mbabwira kuko burya ibintu byose bishobora kunanirana imiti yananirana intwaro z'abana b'abantu zikananirana ubwenge bw'abantu bukananirwa
mbese ibintu byose birananirwa, imiti inanirwa, uburwayi ntibukire, ibintu byinshi byananirwa no kwirinda ntibikunde neza uko bikwiriye kubera iminsi turimo n'ibihe turimo n'ubuzima bwo gushaka imibereho. Ariko burya nta kintu na kimwe kijya kinanira isengesho. Ubwo twese rero dufatikanye dusenge, dufatikanye dusenge twese, dusenge tubwire Imana itube hafi mu bikorwa byose, tubwire Imana idutere inkunga, tubwire Imana ikomeze twegere, tubwire Imana iduhe umusada kuko mu ijuru baratuzi kandi mu ijuru bafite ubushobozi bwose. Icya kabiri ni ukwirinda ibyaha. Impamvu mbabwira kwirinda ibyaha, iyo umuntu akora ibyaha Imana ijya mu ruhande rw'ababisha be ikamufatanya n'ababisha kumurwanya ku kantu mugafate mu mutwe. Ariko iyo uri mu buzima bwo kunesha ibyaha no kubyirinda no kutabishaka, ugahora wumva ufite umutima wo kwezwa no gukiranuka, ubunejeje Imana bikayikora ahantu, icyo gihe Imana ijya mu ruhande rw'ababisha bawe ikagufasha guhangana nabo. Iyo uba mu buzima bwo kwirinda ibyaha, uba mu buzima bwo kunesha no gutsinda, Imana ijya mu ruhande rwawe ikarwanya ababisha bawe. Mu babisha rero dufite muri iyi minsi bakomereye umuntu wese umubisha duhuriyeho ni iki cyorezo. Ubwo nibivuga ngo nidukomeza kunezeza Imana twirinda ibibi, Uwiteka azajya mu ruhande rwacu hanyuma adufashe guhangana n'iki cyorezo. Icya gatatu, kwirinda corona, kwirinda noneho. Hari abantu njya numva bavuga ngo Imana nitaturinda, ngo Imana nitaturinda kwirinda kwacu ntacyo kuzamara. Ibyo bintu byose uribeshye cyane. Imana iturinda mu bintu tudashoboye kwirinda. Wowe karaba nk'uko biteganyijwe, ukarabe, ikindi wambara agapfukamunwa neza nk'uko biteganyijwe, amategeko yose uyubahirize. Hanyuma wowe hantu utashobora kwirinda, hahandi ushobora guhura nayo ntubimenye kuko harahari pe. Hari ahantu ushobora guhurira nayo ntuyimenye, hari ahantu mbese ushobora gukubitanira nayo mu buryo utateguye kandi wanakarabye. Ndabyemera ko byashoboka, wenda aho ngaho niho Imana izakurindira aho utabasha kureba. Ariko nugenda wambaye agapfukamunwa uko byumva ngo Imana irareba, izabona yuko nawe wabuze iki, ntabwo uko ari ukwizera ahubwo ni ukubura ubwenge. Kandi niwanga gukaraba ngo uvuye mu mirimo yawe, uvuye hehe ahantu hatandukanye uba wagiye, wagira mu rugo ugahita uhobera abana, ugahita utangira gukora ibintu byose utakarabye, icyo gihe uramutse uyanduye ntago wajya kuvuga ngo Imana ntiyakurinze kandi wari ufite ubushobozi bwo kwirinda. Burya Imana iturinda ahantu rukomeye, iturindira aho tutabasha kureba, iturindira mu byo tudashoboye, ariko twebwe ibyo dushoboye tukagira gute, tukabikora. Ubwo rero ndashaka kuvuga yuko ibi bintu ni ibyacu twese. Ibi bintu ni ibyacu twese pe, ni ibyacu twese. Nta muntu n'uyu n'umwe iki cyorezo kidafiteho ingaruka, nta n'uyu n'umwe ubaho. Naho waba bataragigusanzemo ukaba utarwaye, ariko nawe ufite ubundi burwayi watewe nacyo. No kuba wirirwa mu rugo utakijya gukora kuko abantu bose ntibagiye mu kazi, hari abandi bafite ibindi bikorwa bitarakinguka ngo bikunde, insengero ntago zirakinguka n'ibindi. Uko biri kose hari ingaruka kuri buri wese uhereye no kuri ngewe. Hanyuma rero Imana nikomeze ibashyigikire, Imana nikomeze ibafashe n'ukuri, kandi dukomeje kubasengera, dukomeje gusaba Imana yo mu ijuru kugira ngo ikomeze kuturamburira ukuboko. Nimukomeze mukomere, mwebwe mushinzwe umutekano, mwebwe mushinzwe kubwira abantu gukaraba, guhagarara kuri ririya zuba, mukomeze mwitange, mukomeze mukomere. Icyo nzi neza nuko nuriya ni umurimo mwiza muri gukora, kandi hamwe no kubikora neza mubyishimiye, ndabizi neza ko nabyo mwabihemberwa n'Imana, kuko umuntu wese uzi gukora neza akabikora arabihemberwa. Abashinzwe umutekano mukomeze mukomere, nimucike intege. Imana y'amahoro kandi ifite imbaraga, ubutware n'ubushobozi ikomeze kubegera no kubaba hafi. Imana nishimwe. Hanyuma ndifuza yuko tubanza gusenga, kandi muri aka kanya
turasenga uko biri kose dushimira Imana kandi tunayisaba, ariko isengesho rya mbere ni iryo gushima. Ndifuza ko tubanza gufatikanya nawe aho uri, naho utakatura n'ijwi ryawe, ariko usengere mu mutima uko biri kose. Shima Imana muri kwinubira ibi bihe murimo, ariko hari abo Imana yabyambuye babishakaga, hari ababyeyi Imana yabyambuye bagiye batareza abana babo, hari abantu Imana yambuye kubaho twashyinguye bagiye barahari, no muri korona bari kugenda. Kandi hari uwaciye umugani aravuga ngo akamuga karuta agaturo. Nibura ibi bihe nubwo uri kubyinubira ngo korona ngo gapfukamunwa ku zuba, nambe nawe ubirimo. Hari ababyeyi babuze abana babo, hari abantu babuze inshuti zabo, hari ababuze abagabo babo. Nta kibazo, nambe nawe uri kwinuba ari kuriho, kandi buryo umuntu akiriho abafite kuzabona byinshi muri iyi si, ibyiza cyangwa ibibi. Uko biri kose kubaho ntawe ubyanga. Dushima Imana. Turagushimye Mwami w'ibihe byose, turagushimye Imana ikomeye cyane itegeka ibiri mu isi yose. Tugushimiye gukomera kwawe n'icyubahiro cyawe, tugushimiye ukuntu uri umwami utureberera, tugushimiye ukuntu upfumbatura igipfusi ugahaza ibyaremwe, tugushimiye ukuntu kontorora isi buri wese akaza mu maso yawe, tugushimiye ukuntu ibihugu bikomeye n'ibyoroshye byose bigaragara mu maso yawe aho wicariye mu ijuru. Turagushimye ko ibintu byose biri muri ubu buzima ubasha kubikontorora no kubigenzura, kandi turagushimye ko uri hejuru y'ibitero ndetse n'imbaraga ziturwanya, izo twamaze kubona n'izo tutabona. Turagushimye kuri ijisho ry'abakozi n'abagenzi, turagushimye ko uri umukozi w'umuhanga ku buzima bwa buri wese, uri umutunzi w'imbabazi, uri umubyeyi mwiza ubereye maso abagutegereje bose. Utanga imvura ku bakijijwe n'abadakijijwe, ugira imbabazi nyinshi, utwikiriye isi yose. Uwiteka iyo uza kuba udahari, utabaye maso, ababa maso babera maso ubusa. Ngushimiye kugira urukundo rufata umuntu wese n'abatakuzi rukabageraho. Turagushimye rero kuduhaye iki gitondo, turagushimye kuduhaye uyu munsi. Uyu munsi ntabwo uduhaye wonyine, uduhayemo ubuzima n'ubugingo, uduhayemo ijambo ryawe, uduhayemo byinshi. Uyu munsi hari abo wahaye abana, uyu munsi hari abo wahaye akazi, uyu munsi hari abo wahaye abakiriya, uyu munsi hari abo warinze impanuka, uyu munsi hari abo wakijije uburwayi. Mana, ndabizi ko kuri uyu munsi ubutabazi bwawe hari abo bwururukiye. Uyu munsi hari abo wagaburiye, uyu munsi hari abo wakinguriye inzugi z'umugisha. Mana, ntawabura kugushima kuko ibihe byose urakora. Uyu munsi hari abo wakijije, hari abo wakuye mu bitaro, hari abo wabyaje. Haleluya. Uyu munsi hari abataka watabaye, hari abo waburaniye, hari abo waciriye imanza, hari abo wafunguye, hari abantu wahezagiye. Uyu munsi wakoze byinshi, uri wo gushimirwa. Hanyuma tugushimiye ijambo ryawe uduhaye, kuko iri ni ijambo ryawe Mana. Turarishimiye, turarishimiye. Turagushimye kubw'igihugu cyacu cy'u Rwanda, turagushimye kubw'imiryango yacu Mana, turagushimye kubw'ikiganza cyawe cyiza kituriho. Turagushimye kuko uri ijisho ryacu, turagushimye kubw'abatuye isi, tugushimiye kubw'abasenga ugiriye neza Mana. Turagushimye kuko imirimo wakoze ni myinshi, iyo ukora ku manywa na nijoro ni myinshi. Uri uwo gushimwa, nta na rimwe udakora. Utabaye amaso isi yose yashigashira, utabaye maso ntawarokoka, utabaye maso ntawabaho, utabaye maso twapfa tugashira, utabaye maso twarimbuka. Utatubereye maso ntabwo twabaho, utatubereye maso Mwami Yesu, abarinzi babera amaso ubusa. Mana, ndabigushimiye. Uri uw'agaciro ku buzima bwacu, uri uw'agaciro mu gihugu cy'u Rwanda, uri uw'agaciro mu isi yose, uri uw'agaciro ku bakubaha n'abatakubaha, uri uw'agaciro. Ntawe umeze nkawe, urakomeye, uri igihangange kandi uteye ubwoba. Hanyuma Yesu Mwami, turakwemera twese, ducishijwe bugufi n'ibiganza byawe bikomeye. Utegere ugutwi buri wese ukuri imbere Mwami Yesu, wumve gutaka kw'abataka, buri wese aho gutakira hose umwumve.
mwami ukuboko kwawe kwiza kuramburwe ku isi yose n'igihugu cyacu, ijisho ryawe ryiza rikebuka abanyabyaha bakurakaza bigatuma ugambirira ikibi kuri twe. mwami nanjye mpagaze mu cyuho ndagutakiye nzi kunyumva. ufashe isi, ufashe igihugu cyacu, udutera inkunga mana. amaboko y'abanyamaboko arananiwe, imbaraga z'abanyembaraga ziracogoye, ubwenge bw'abahanga burananiwe. amina. yesu, abantu bakumanikiye amaboko bari kuvuga kuri umwami kuko ushobora byose. iri sengesho nditumye mu gihugu cyose cy'u Rwanda mana, nditumye ku bashinzwe umutekano, nditumye ku baganga. umanura umusada wawe, umanura umusada mu bihugu by'amahanga ntarondora. ntugire igihugu na kimwe uhitaho utagiriye neza abagituye. mwami tugucira ibuye bugufi, njyewe n'abandi bari kugusengera ahatandukanye, dukeneye kubona kugirirwa neza nawe mana. ngiye kuvuga ijambo ryawe, ijambo ryawe rirakomeye, rindusha imbaraga, rindusha ubwenge, rindusha ubuhanga. ariko kuko mwami uri muri njyewe, uba ari wowe unyigisha kuvuga kuko ntago mbizi, unyigishe gusobanura amagambo, njyewe ntago nabimenya. ubane nanjye muri uyu mwanya, ntago nashobora kuvuga njyenyine tutari kumwe, kandi icyo ushaka kiba ari cyo gisohoka muri njye, kandi icyo ukeneye kiba ari cyo kivugwa. njyewe ngiye guceceka nubwo ngiye kuvuga, uvugire muri njye iby'ubutwari n'ubwenge. kandi mwami umuntu wese wumva iri jambo ribaga umutima we, ryinjire muri we, rigira umumaro. haleluya. kandi rihindure byinshi, kandi uwiteka uriherekeze, urisobanure kurusha uko narisobanura, kandi uryumvikanishe. ndagushimye ko ushyigikiye kandi kukoze byinshi mu izina rya Yesu, amen. Imana nishimwe cyane, Imana nishimwe. haleluya. Imana ishimwe. rero tumaze gusenga, kandi nujya usenga ujya urindira wemere ko Imana yawe yumvise aya magambo turi busome hano. uri burebe ukuntu Imana yumvise, yarebye ibintu biri mu mutima, ireba ibintu byakozwe, itanga n'igisubizo cyiza. hanyuma reka turebe ijambo ry'Imana n'ubundi mu itangiriro ibice byaho 4. titre ivuga ngo ibyerekeye Kayini na Abeli. ku murongo waho wa 7 tuhasome ngo ibyerekeye Kayini na Abeli. umurongo waho wa 7 ngo nukora ibyiza ntuzemerwa, ariko nukora ibyiza ntuzemerwa, ariko nudakora ibyiza ibyaha byitugatugiye ku rugi, kandi ni wowe byifuza, ariko ukwiye kubitegeka. nongere dusubiremo, nukora ibyiza ntuzemerwa, ariko nudakora ibyiza ibyaha byitugatugiye ku rugi, kandi ni wowe byifuza, ariko ukwiye kubitegeka. amina. n'iri jambo nshaka ko tuganira, ni ijambo Imana yarimpaye muri iki cyumweru gitambutse, yarimpaye kuwa 5. ngewe muzabimenyere kandi ntimukabimpore, ngewe iyo nza kwigisha ntago mba nasomye Bibiliya ngo mfashwe n'ijambo ndizane, ntago ariyo mpano yanjye. rishobora kumfasha simbashe no kuba nabasha kurisobanura nkumva n'iryanjye, ariko inshuro nyinshi Imana ikanganiriza amagambo, ikanganiriza ijambo, ikambwira ibyo kuvuga, yarangiza igahita ijya no kumpa ijambo ngomba kubihuza.
muri Bibiliya. Niyo mpamvu nigisha nyine nk'uwatumwe. Niyo mpamvu ijambo uzajya wumva nigisha nirigufasha ujye uryakira, niritagufasha ujye uryihorera, hari ba nyiraryo riba rireba. Uyu munsi intego y'ijambo ndashaka kukubwira ngo ibyaha ni wowe ukwiye gutegeka ibyaha biri imbere yawe. Niyo ntego. Ibyaha biritugatuza imbere yawe, ariko ni wowe wo kubitegeka. N'iri jambo tuganiraho. Ibyaha biri imbere yawe, biri ku rugi rw'umutima wawe, ariko nta wundi ngo ukwiye kubitegeka, ni wowe ukwiye kubitegeka. Niryo jambo tumaze gusoma hano mu itangiriro mu bice 4 umurongo wa 7. Ibyaha birituze, byitugatugiye ku rugi rw'umutima wawe, ariko ni wowe ukwiye kubitegeka. Iri jambo Imana igushyigikire uryumve uko riri n'impamvu. Ni iyihe mpamvu Imana itubwiye mu ijambo ryayo ikaba ishatse kukubwira nanjye imbwira ngo ibyaha biritugatuze biri imbere yawe, ariko ni wowe ukwiye kubitegeka? Impamvu Imana ikubwira ijambo ndaje mbabwira aho ryaturutse. Impamvu Imana ikubwira ijambo ni uko amasengesho menshi abantu basenga bari mu byaha, basenga babwira Imana ngo nibafashe, ngo Mana mfasha, Mana nkura muri ibi byaha, Mana inzoga yarananiye, Mana rwose ubusambanyi bwarananiye kubireka, kandi ndagukunda Mana, ndagushaka, ngwino Mana ubishoboze. Nukuri umva, ni wowe ukwiye gutegeka ibyaha biri imbere yawe. Iri ni ryo jambo dusomye. Ni wowe ukwiye kubitegeka, ntago ari Imana ikwiye kubitegeka. Ni wowe nyirubwite, wowe ubifite. Kubera iki? Ibyaha byose umuntu akora, agira n'inzira anyuramo ajya kubikora. Ubwo rero iyo nzira unyuramo ujye kubikora, ni nawe ukwiye kutayinyuramo kugira ngo ureke kubikora. Ibyaha biri imbere, biritugatuze, biri imbere yawe, ariko niwe ukwiye kubitegeka. Aya magambo yaturutse he? Adamu na Eva, ntabwo ninjira mu nkuru zabo, ariko barabyaye. Babyara Gahini, babyara na Abeli. Bamaze kubyara aba bana rero barakura aba bana. Gahini Bibiliya itubwira iki? Iyo usomye mu gice cyaho cya mbere uko ugasoma ari amagambo kugera kuri 7, Gahini ngo yabaye umuhinzi, yari afite umwuga w'ubuhinzi muri make, ariko ngo Abeli yari afite umwuga, yari umworozi w'intama. Niko Bibiliya ivuga, uzahasome neza. Burya muri ubu buzima Imana yatugabiye, navuga ngo nabishyira mu buryo bw'umubiri bikaba imirimo dukoresha amaboko yacu, nabishyira no mu buryo bw'umwuka, havuga ko Imana yaduhaye impano zitandukanye, hose bishobora gukora. Ariko ikintu ndi bwibandeho ni ikintu bita ibitambo byateje ishyari Gahini akica Abeli. Hanyuma ngo Gahini yari mukuru, Abeli yari muto. Gahini rero ngo afata ku musaruro we, Gahini afata ku musaruro w'ibyo yaragize gute, y'ibyo yaratunze, y'ibyo yahingaga, afata ku mwero muri make ajya gutambira Uwiteka. Ariko bigaragara ko ntabwo ikibazo ari uko yagiye ari umuhinzi, nta nubwo ikibazo ari ituro yajyanye ry'uko umusaruro w'ubuhinzi. Ikibazo yagize ni uko yafashe ibyo abonye. Njya nibwira ngo nubwo hano Bibiliya itabyanditse, iyo aze gufata ibishyimbo bizima by'indobanure bitari injojori, sibyo? Hari injonjori, njye navukiye mu giturage, se navukiye i Kigali, hari ibishyimbo biba ari ibishyimbo, ariko muri ibyo bishyimbo bakarobanuramo ibishyimbo byo gutera. Ntago rero batera injonjori, batera igishyimbo cyiza kidafite inenge.
ahubwo injonjori bakunda kuziteka bakabishyira mu byo guteka, ariko ibyo kuzahinga kuzatera barabifata bakakuramo injonjori bagatera igishyimbo cyiza. Rero ikosa yakoze Gahini ngo yafashe ku byo yejeje ntiyarobanura, apfa kuyorana n'injonjori. Birashoboka ko atari yanabigosoye, icyo nzi nuko yapfuye kuyora akajya gutura Uwiteka. Turaza kubireba kuko nabisomye mu ijambo, turaza kureba impamvu. Hanyuma ngo Abeli nawe, Abeli yari umworozi w'intama. Hanyuma ngo afata intama y'uburiza, niko Bibiliya ivuga, afata intama y'uburiza, arangije ngo ajya kuyitura Uwiteka, arayimushyira. Muri make yararobanuye, arobanura izidacumbagira muzi yari afite, arobanura izidafite inenge, arobanura izidafite utugufwa, ararobanura areba ibintu byiza kandi bishyitse, arobanuramo uburiza, arayitegereza hose. Uwiteka ngo arangije ngo arayifata iyo ntama, ngo arangije afata n'urugimbu, aragenda bitambira Uwiteka. Ngo Uwiteka akebutse igitambo cya Kayini, akebutse ngo ni cy'Abeli, ngo ntiyigeze yita ku gitambo cya Kayini, ngo yita ku icyo gitambo cya Abeli. Hanyuma ngo Uwiteka arishima. Uwiteka burya Imana ijya yishima. Uwiteka ngo arishima cyane, ngo yishimira igitambo Abeli amuzani, kuko ntago yapfuye kuraruza, ntago yapfuye kujya kuzitura, ntago yapfuye kujya kureba nako bazitura ihene, ntago yapfuye, yagiye areba muzaragiye, arayitegereza, arayireba. Imwe yari kuzabyara benshi, arayitegereza imwishishe. Abantu bose baco bakavuga ngo mbega intama nziza, aravuga ati iyi ngiyi. Ntarebye inyungu, ntarebye abana ibyara, cyangwa ntarebye ayo nari kuzayigurishamo, ntarebye umumaro, ntarebye iyi ngiyi niyo ifite agaciro, nta nzayiha Uwiteka. Aragenda arayitambira. Hanyuma ngo Uwiteka ngo yita ku gitambo cya Abeli, ngo hanyuma amaze kwita kuri icyo gitambo, amaze kwishima, ngo Gahini ahita ararakara. Aha hantu ngiye hatumye mbona ko Imana ituba hafi. Imana ituba hafi mwa bantu, mureke mbabwire, Imana iratuzi kurusha uko abantu batuzi. Burya ni nayo mpamvu ntimuzibeshye ku bantu, mujye mureka tubabwirize, ntimukaducira urubanza ngo nimubona ibyigisho muturiya ni umunyamwuka, uriya ni umunyamubiri, uriya ni umwana mwiza. Mureke tubabwirize dutambuke. Nge ndumva ariyo nama nabagira, abantu mwumva ijambo ry'Imana, murobanuremo ibyiza bibi mu bijugunye. Ariko burya Imana irareba, ikareba no mu mutima, irareba mu mutima. Iza abavuga butumwa n'impamvu babwiriza, iza abantu batamba ibitambo n'impamvu babitamba, iza abakozi b'Imana n'impamvu bakora n'intego baba bafite. Imana iracengera ikareba mu mutima w'umuntu. Iki kintu cyantangaje. Uwiteka bose yarabitegereje, arabitegereza, bagiye byonyine gutegura igitambo. Uwiteka ariko bareba, ariko ngo ashima nde? Ashima Kayini, ashima Abeli. Amaze gushima Abeli, Gahini ararakara, amugirira umujinya. Hari ibintu ngemba numva binyobera. Nk'ubu uyu mujinya Gahini yagiriye Abeli kuko wari uturutse, kandi ari n'umuvandimwe we. Hanyuma rero nge mbona ibintu biriho ubu na kera byabayeho. Kandi mureke mbabwire, nta n'ikintu tuzabihindura, buri wese ajya ahinduka ku giti cye. Ntabwo tuzahindura isi, ntabwo ari twe twayangije, ariko ndifuza ko utagira uruhare mu kuyangiza. Hahantu nahasanze umwuka w'ishyari pe. Uwiteka yabwiye amagambo Gahini kuko yahise amureba mu ndiba y'umutima. Burya abanyeshyari n'ibimenyetso byabo bagira ibibaranga. Iyo uri umunyeshyari nge nkunda kukumenya ko yahise arakazwa nuko ngo Uwiteka yishimiye Abeli. Uwiteka umva ijambo ryiza yamushubije nk'Imana ireba kure y'umubyeyi. Ngo Uwiteka yaramubwiye ngo mbese Gahini we urakajwe n'iki? Kandi Gahini ntabwo yari yavuze, nta kintu yari yavuze, ariko Imana yari yebye mu ndiba y'umutima we, abona ko ababaye. Hanyuma Uwiteka ngo abwira Abeli ngo Abeli, Gahini, ni iki kiguteye kubabara hanyuma ukagirira ishyari mwene so? Mbese nukora ibyiza wowe ntabwo uzemerwa? Ubwo Imana ni nkaho yari imubwite wowe wagiye noneho izi njonjori zawe wanzaniye n'iri vumbi, wajya ngo ntiwanabigosoye.
wagiye ukarebamo ibizima ntiwongere kuyora uko ubyumva hanyuma ukanzanira. Mbese wowe unzaniye ibyiza sinakwemera nk'uko nemeye murumuna wawe? Amubwira ijambo rikomeye, ari nayo ntego y'ijambo. Aramubwira ngo dore ngo we nukora ibyiza ntuzemerwa, ngo dore ibyaha byitugatugiye ku rugi rw'umutima wawe, byitugatugiye imbere yawe, ngo kandi ni wowe birimo birashaka, ngo ariko ni wowe ukwiye no kubitegeka. Ibyaha Uwiteka yari yabonye agiye gukora nibihe? Yari yamaze kubona umwuka w'ishyari wamaze kumurenga, ahita apanga no kwica murumuna wako kanya. Imana ibibona atarabikora, ibibona biri mu mutima. Uwiteka bikumira amubwira ngo nukuri ibyaha byitugatugiye imbere yawe, kandi ni wowe birimo birashaka, ariko ni wowe ukwiye kubitegeka. Uwiteka aramubwira ngo uwo mwuka w'ishyari ukwiye kuwutegeka, n'umwuka w'ubwicanyi ukwiye kuwutegeka. Ariko ikintu cyantangaje mwabantu mwe, ikintu cyantangaje ni uko yarenze ku kintu Uwiteka amubwiye, akarenga akamena amaraso ya murumuna we. Imana ishimwe kubwira ijambo yangejejeho namwe ikabagezaho, kuko burya mbabwiriza namaze kwibwiriza, kuko mu bantu ibwira nanjye mbamo. Burya ndi mu bambere, kandi umuntu ushaka gukora ikosa Imana ikamuhana kuruta n'abandi bose ni njyewe, kuko nanjye ndi umwigisha w'amategeko. Mureke mbabwire, njyewe natangaye cyane aya magambo. Uwiteka yaramuburiye, aramubwira ngo mbese wowe nukora ibyiza ntabwo uzemerwa. Ahita anamubwira ngo dore ibyaha byitugatugiye ku rugi rw'umutima, ku rugi biri imbere yawe, biri ku rugi rw'umutima, biri imbere yawe, kandi ni wowe birimo birashaka, ariko ngo ni wowe wo kubitegeka. Ese ko Imana yari yamaze kubona ko ubwicanyi bwuzuye umutima we, kuki Imana itamurinze kwica murumuna we kandi yari yamutambiye neza? Kuki Imana itahagaze kuri Abeli? Ariko mwabaye abanyabwenge, kuki Imana itahagaze kuri Abeli ngo kandi ko Imana yari yamaze kubona ko Abeli agiye gupfa? Kuki Imana itabujije Gahini, yewe kuki Imana itabujije Gahini kwica murumuna we? Kuki itafashe inkota ngo yifate mu bwite ntumwica kandi ko bishoboye? Ariko Imana ibwira Gahini ngo biri imbere yawe, ngo kandi ni wowe bishaka, ngo ariko ni wowe ukwiye kubitegeka. Nukuri Imana imubwira iryo jambo, aragenda bitesha agaciro, aragenda ahagarara hejuru ya murumuna we, aramukubita inkota, aramwica. Amaze kumwica Uwiteka ngo araza. Hari ibintu nshaka kuza gusobanura mu kanya. Uwiteka ngo araza abaza Gahini ngo Gahini, ngo mbese murumuna wawe Abeli ari he? Ngo amaraso ya murumuna wawe arimo arantabariza mu butaka. Ngo hanyuma Abeli ari he? Kandi Uwiteka arabizi ko yamwishe. Buryo Uwiteka arazi n'isaha ari bumwicireho, yari abizi byose. Imana iratuzi di, Imana irabazi. Mujye mwigosora mwizerereze, ariko Imana irabazi. Umva ijambo rero, burya ibicamo cya bigira uko bisa. Ndi gutegura, ndi gusenga, Imana yanyigishije ku mwuka abantu b'ibicamuke, inyigisha no ku bantu bamaze gucibwaho umurongo batateze kubona ubugingo. Irabibanyigisha, iranabambwira, ariko ndashaka yuko izanampa amagambo yo kwigisha kugira ngo nawe uzabashe kubimenya, hanyuma uzarobanura umwuka ukubamo nimba utari igicamuke. Kuko abantu benshi bafite umwuka w'ubucamuke, barahari. Ntabwo ari Gahini. Gahini afite barumuna be, Gahini afite babyara be, Gahini afite bakuru be, Gahini afite bene wabo. Ntabwo Gahini ari we gicamuke cyonyine, afite n'abamukomokaho. Ariko ngusabiye kuwiteka Imana ikurinde umwuka w'igicamuke, kugira umwuka w'ibicamuke, kandi uri umukristo, uri umugenzi ujya mu ijuru. Reka mbabwire. Hanyuma ngo umva ijambo rero, umva ijambo igicamuke cyashubije Imana. Uzi ijambo yashubije Uwiteka? Yaramushubije ngo urambaza murumuna wanjye se ngende umurinzi we, ariko bikurure. Ngenge mvuga ngo abantu badatinya Imana ntabwo ari mama Sharirene muzatinya. Abantu mudacira bugufi Imana singe muzacira bugufi. Abantu mutubaha Imana ntabwo ari nge muzubaha Imana. Abantu mutagira guhonga mu mutima ngo muhonge kubw'Uwiteka ntabwo ari nge muzahongera. Niyo mpamvu ijambo ryose uzavuga mama Sharirene ukuntu kose uzamfa ntabwo nzarakara. Natinye Gahini abwira Uwiteka ngo sindi umurinzi wa murumuna wanjye.
iryo jambo ribwiwe n'umwana wabyaye ushobora guhita umushyira mu gihano. Ni ukuri pe, kuko ni ijambo ririmo ikinyabupfura gike, ni ijambo riteye ubwoba. Iryo jambo shaho uribwiye gitifu yahita kwambika ipingu, kandi waba ubikwiriye. Iri jambo ribwiye umuyobozi runaka uwo ari we wese, ni ukuri ndabizi ko bagufatira ibihano. Iri jambo uri umunyeshuri ukaribwira mwarimu, bahita bakwandika mu gitabo cy'indisipline. Iri jambo ribwiye n'umukiriya wawe, ugasubiza umukiriya wawe gutyo, ubanza atazongera no kukugurira. Iri jambo risubije umukoresha wawe, yahita kwirukana agashaka undi. Iri jambo ribwiwe n'umukozi wawe wo mu rugo, wamusezerera ukamuhata icyo ugashaka undi. Ariko umusore ararenga aribwira Uwiteka ngo ntago ndi umurinzi wa murumuna wanjye. Njyewe iyo numvise aya magambo mpita mvuga nti naho abantu mu nkunda kubi. Umuntu utinyuka gusubiza Imana, kandi aya magambo abantu barayagira bakayabwira n'Imana. Ushobora kuba utarashubije iri jambo ariko nawe ufite umwuka w'umucamuke. Senga ibiki. Ubu se Imana abantu bapfuye Imana idahari. Imana ibicamuke, abantu bibicamuke bagira imvugo zabo. Abantu bibicamuke ntago batinya Imana. Reka nkubwire, Uwiteka uzi amagambo yahise amusubiza. Uwiteka yamubwiye amagambo akomeye. Mureke turebe amagambo Uwiteka yamushubije. Hano ku bice ku murongo wa 10 ngo aramusubiza ati ngo Uwiteka baza Kayini ati Abeli murumuna wawe ari he? Aramusubiza ati ndabizi se, ndi umurinzi wa murumuna wanjye. Aramubaza ati icyo wakoze icyo ni iki? Ijwi ry'amaraso ya murumuna wawe rirantakirira ku butaka. Noneho uri ikivume, ubutaka bwanga. Uri ikivume, uri ikivume, ubutaka bwanga. Bwasamuye akanwa kabwo kwakira amaraso ya murumuna wawe. Ukuboko kwawe kwavushije. Nuhinga ubutaka uhereye none ntibuzakwerera umwero wabwo. Uzaba igicamuke n'inzererezi mu isi. Kayini abwira Uwiteka ati igihano mpaye kiruta icyo nakwihanganira. Mbega amagambo akomeye. Ngo Uwiteka aramubwira ngo ubutaka bwiteguye kwakira amaraso yamenetse ku bw'ikiganza cyawe. Uwiteka aramubwira ngo uhereye none aho ubaye ikivume. Hanyuma nashakaga kubwira aba bantu birirwa bavuga ngo nzagikora imbabarire. Yababariye Dawidi, muzi no kubarondora abo yababariye muri Bibiliya. Tuzifuze kugikora ngo ikubabarire, uzifuze kutagikora. Ujye ubwira Imana igushoboze kutagikora, kuko nta cyaha kitagira ingaruka kibaho. Kandi nongere nibutse abantu ntimugafate ibyaha ngo mubishyire mu byiciro nk'ibyo budehe. Icyaha cyose ujye ugifata nk'icyaha. Icyaha cy'urwango ujye ugifata nk'ubwicanyi. Icyaha cy'ishyari ugifata nk'icy'ubwicanyi. Icyaha cyose ukora ujye umenya ko ari icyaha, ntitukabishyire muri kategori. Nta cyaha na kimwe kizajya mu ijuru. Ubu rero hari abantu biteretse bakora ibyaha bakumva ko ngo bakora utworoye. Nta juru rihari, nta n'ubupurigatori bubaho. Nimba ari ubupurigatori, habaho ibintu bibiri, habaho ijuru hakabaho n'ikuzimu. Nta juru rizajyamo abakoze ibyaha bike, nta n'irindi rizajyamo abatarabikoze. Ijuru ni rimwe, rizajyaho abantu bihannye kandi bakijijwe bahorwaho n'amaraso ya Yesu. Hanyuma Uwiteka aravuga ngo ubaye ikivume, ngo kandi n'ubutaka uzahingamo buravumwe.
mureke mbabwire abantu mudatinya ibyaha, ngewe ntinya ibyaha, mva ushobora kubaho singutinye naho waba urindi. Sinjya ntinya abamvuga, sintinya abasebya, sintinya abanyanga, sintinya abampagurukira n'abankorera ibintu byose, ariko ntinya ibyaha. Impamvu ntinya ibyaha ni iyihe? Ibyaha bigutandukanya n'Imana. Nkubaka agasura afite nakagize kubera ko dukundana n'Imana. Mu kuyikunda rero igafata iminsi n'ibihe byagiye binsikamira bikansindagira, nari nkwiye kuba mfite iminkanyayiri nka 80 mu maso bitewe n'ubuzima nabayemo n'ubwo ndimo. Ariko kuko nikundanira n'Imana iragenda iminkanyari ikagenda iyikoropa ikayikuraho ikansiga n'ukuri kanjyana muri saro yayo. Ubu rero nsubiye mu byaha nkivuruguta Imana ikandeba nabi, nta n'umuntu wanyweraho amazi, nta nubwo nazajya ngira n'isoni zo guca ku bantu, kuko igukarabya ikagukesha ni nayo iguhindanya ugasa nabi, byose irabishoboye. Ikindi, umutuzo mfite no kunezerwa bimbamo, nukuri nge numva ntusha. Nimba hari umuntu utuje, ndatuje kuko Imana dukundana, ndatuje. Iby'iminsi n'ibihe ntago bindeba, ibyejo nejo bundi ntibindura, ntago bindeba. Uwo bireba n'Imana yanjye senga. Muri make ndatuje pe, nta stress zindiho. Ariko ubu nibeshye nkajya mu byaha nkivuruguta nkakora ibyaha nkagwa, ntago nazongera gutuza, namera nk'umuntu urwaye toroma, nahahamuka. Mureke mbabwire, ibyaha bigukuraho icyubahiro bikagusiga uri inzererezi. Ibyaha bigukuramwe imyaka, bigukuraho imyaka wari kuzarama bikayigabanya. Ibyaha bituma umuntu agendana ubwoba. Umva, umuntu ugira ibyaha mu mutima we ahorana ubwoba. Burya ashobora no guhamagarwa na nimero, yamuhamagara akavuga ati uyu nindera, uyu muntu ushaka nindi, byanaba ngombwa akaba yayitanga ati yinyitabire, kuko buri munsi aba yikeka-keka. Avuga ati nintazira urumogi nacuruje, ndazira umukobwa wandi nateye inda. Nintazira uwo nateye inda, wasanga wa mugore ntereta umugabo we yabimenye. Abanyabyaha bahorana toroma, kuko ibyaha byonyine bibuza amahoro. Ariko nimba hari ubuzima bwiza bubaho, nukubaho mu buzima bwo kunesha ibyaha ukikundanira n'Imana. Muri make, umuntu ugira ibyaha ntago abatuje, nta mahoro abafite. Kandi burya amahoro arahenze kuko nta hanagurirwa. Hanyuma icyo nashakaga kuvuga ni iki? Uwiteka aramuvuma, aravuga ngo uzaba inzererezi. Nagira ngo mbabwire ngo ibyaha nibyo byatumye turuhuye umuruho mubona, ni ibyaturutse ku byaha. Nta muntu wigeze akora icyaha ngo Uwiteka murebera izuba, ahubwo ibyo mukora sinzi aho mubikura. Nyamara ufite ibyaha ntukaryame ngo usinzire udasenze ngo Imana ibigukize, ufata umwanzuro ubireke. Kubera ko abantu bose bagiye bakora ibyaha muri Bibiliya, nta umuntu Imana yigeze ireka. Ibyaha mubona nibyo byatumye duhinga, ubundi ntitwari gufata isuka. Kandi ntukambwire ko gufata isuka ari ifiyeri, n'umuruho mu myaka yatambutse. Nigeze mbona ubuzima bwaranze kera ndi umukobwa, burangaye baba we mbwira Imana ngo mbabarire sinzajya gufata isuka. Umva, ndabitinya kandi ubu ntaho nkihuriye nayo. Ntago nshebeje abahinga, ntago ari mwebwe mwabiteye mama, ariko nagira ngo mbabwire ngo guhinga byaturutse ku muvumo Uwiteka yavumye Adamu na Eva muri Edeni. Umva ukuntu yababwiye, ajya kubirukana muri Edeni, nta handi byaturutse ku byaha. Uwiteka ngo abahe imbuto z'amoko yose muri Edeni, arababwira ati mujye muzirya abana banjye ubundi mugubwe neza. Hanyuma ngo abereke igiti, ariko ati iki giti cyo ntimuzagikoreho muramenye. Hanyuma Satani rero w'umugome ngo ashuka Adamu, ashuka Eva, aramubwira ati mbese Eva, uzi impamvu kira giti Imana yababujije kukiryaho? Nukugira ngo mbese mutazamera nk'Imana, mbese mugahumuka namwe, mbese mugateye buramukiriye mwamera nk'Imana. Mbese arabashuka disi burya ajya ashukanya, hanyuma abandi nabo bajya gutoraho gatoya bararya.
hanyuma ngo Eva yahaye Adamu ari we mugabo we, bose baryaho. Ngo bakimara kurya ngo babona bambaye ubusa, kandi ngo batarakiryaho nundi bari babwambaye. Ngo Imana ngo bakumva imirindi, bumvaga imirindi bagaseka, Imana ikaza bakaganira. Ariko ngo batangira kumva imirindi y'Imana, batangira kujya bihisha Imana. Mureke mbabwire, icyaha gituma bahunga Imana, yaza bakayihisha kandi baraganiraga disi Adamu na Eva bagaherekeza Imana nimugoroba. Ariko ngo bumvise imirindi ije kubareba, ngo batangira kujya bihisha. Uwiteka ngo abahamagaye ati murihe, ati twihishe. Hanyuma n'iki cyabateye kwihisha? Mbese twumvise imirindi yawe turihisha kuko twambaye ubusa. Uza amagambo Uwiteka yavuze. Uwiteka reka mbabwire, yahise avuma abantu batatu. Ibintu yavumye Satani wabashutse, avuma umugore, avuma n'umugabo we. Niyo mpamvu ushaka kukubwira ngo kizguma ramaze ku giti cyawe. Ntago uzavuga ngo bakwigishije inyigisho barakuyobya. Ntago uzavuga ngo nagishije Imana apotere runaka na pasiteri runaka n'umuvuga butumwa runaka aranyobya. Ntago uzavuga ngo umuhanuzi yaje kugutuburira iwawe mu rugo. Nushaka wige gushaka Imana ku giti cyawe. Dore mpora mbibabwira mwa bantu mwe, ndakubwiye ngo uzagisha inama waguye na wakugushe, uzagisha inama warangiye na wakurangize, uzagisha inama umuntu utacyumva ijwi ry'Imana na wakugire nkawe. Uzabaza umuntu wese agabura ibyo yagaburiwe. Nimba umuntu yanananiwe urugamba kwirwanirira, nawe azakugisha inama azakugira inama nk'iyo yigiriye. Ntago ushobora kubwira indimu ngo ni yera ironji, nta nubwo wabwira ironji ngo ni ryera indimu. Igiti cyose kigira imbuto yayo cyayo. Ntago itiyisohokamwe amazi y'ibiziba bafurishije ari nayo inyurwamo, nta nubwo ari yinyurwamo amazi bari butekeshe. Itiyo y'amazi igeraho iba, n'itiyo y'amazi y'imyanda ikageraho iba. Shaka Imana ku giti cyawe. Dore ahantu rero nkubwira ngo ushaka Imana. Imana iza ntiyigeze ihana shitani ngo ibwire inzoka ngo wanzoka uzakururinda ukutungwa n'umukungugu, hanyuma Imana yivume yonyine. Yayivumanye n'umugore wayumviye, iyivumana n'umugabo wayumviye. Ibwira umugore ngo wowe uzajya ubyara ubabaye. Abagore haleluya. Kubyara tubabaye tubiziranyeho. Naho waba uri umuhanuzi, naho waba uri umukozi w'Imana, uyikorera ute? Umuntu wese yemerewe kubabara. Nanjye njya kubyara 5 narababaye biturutse ku mugore. Hanyuma rero igiye kugira gute? Igeze ku mugabo, iramubwira ngo uzajya urya wiyushye iki akuye. Abagabo haleluya, nimukomere. Byose byaturutse he? Niho byaturutse, kandi uko niko kuri. Hanyuma Uwiteka aravuga ngo mbese muzajya muhinga hera ibitovu, mujye mwihangana imyaka irengerwe mu bishanga. Mwihangane iko bigomba kumera. Nirokotse ihure n'izuba yume, nta kundi. Ibi bintu byose byatundutse ku muvumo wo kutumvira Imana. Buri wese aravuma. Icyaha rero kibakura muri Edeni. Uwiteka ngo ahita yizitira, hashyira marayika n'inkota ati musohoke mugende. Niho guhinga rero byaturutse. Ariko iyo batarya kuri icyo giti bakaguma kugira gute? Bakaguma kwirira imbuto zo muri Edeni, na n'iyi saha tuba tukibayeho neza. Imana ibirukana muri Edeni. Hanyuma ntimugakunda ubuzima bw'ibyaha, kandi ikikwereka ko ubikunda nuko nta myanzuro bifatira ngo uririrwe usenga. Amasengesho atagira imyanzuro nta kintu ajya amara. Ngo gusenga nukuri, naho wasenga iminsi 40 udafata imyanzuro, amasengesho yabazagupfira ubusa buri munsi. Ntabwo amasengesho yose ahagije. Kandi umva ndakugira indi nama. Nagira ngo nkubwire ngo abadayimoni bose ntago birukanwa n'amasengesho. Reka ninde kubwiye ko bazimu bose birukanwa n'amasengesho? Bose ntibasenga. Ntabwo abadayimoni bose birukanwa n'amasengesho. Ujye umenya abadayimoni wirukanisha amasengesho nabo wirukanisha gufata imyanzuro no gufata ingamba no kwirinda. Hanyuma ngo gahinuze ukuntu yavuze, yabwiye Uwiteka ngo igihano mpanishije ngo kirakomeye, ngo kiruta icyo nashobora kwihanganira. Imana nidutabare. Ndashaka mvuge ko mwuka w'ishyari
hanyuma ndavuga no ku kintu bita gutegeka ibyaha ko ari twe dukwiye kubitegeka atari Imana. Mwari mwarabyibeshyeho mwe muzi ko ari Imana ikwiye kubitegeka. Ntago ari Imana ikwiye gutegeka ibyaha bituri imbere, ni twebwe pe. Uyu mwuka w'ishyari niwe wateye gahini. Mureke mbwire, ndashaka kubwira abanyeshyari kuko nasanze abanyeshyari ni benshi. Umuntu utagira ishyari, abantu badafite ishyari n'imbarwa, ariko ishyari riba mu bakozi b'Imana ryo maze iminsi nditekerezaho rikanyobera. Ntibaze ukuntu umuntu atinyuka gufata iyi Bibiliya. Mw'abantu mwe muri inkunguzi, mbona hari abantu mufite umwuka w'ubucamuke. Gufata iyi Bibiliya ukayifata ufite umuntu wanga hafi no kumwica. Mureke mbabwire, tujye dukomeretswa mu buzima tukababazwa n'abatugirira nabi, ariko ushobora kubabazwa n'umuntu ariko ntakubemo icyumweru, ntakubemo iminsi 3 ari gutekereza. Umwuka w'ishyari, ubundi umuntu wuzuye ishyari, ufite ishyari, mbere yuko ufata Bibiliya ngo wigishe ujye uhita uyirambika hasi. Kubwiriza ufite ishyari ni umwuka Imana yanga, ni umwuka uturuka kwa shitani. Ishyari rigukoresha mabi, ishyari rishobora gutuma wica umuntu ukamuniga, ishyari rishobora gutuma ugambanira umuntu. Ishyari, reka mbabwire, ndashaka mvuga ishyari noneho ndivugira iryo iriri mu bakozi b'Imana. Mvuga ishyari riba mu nsengero. Umuntu ugira ishyari ntatera imbere. Niyo ashatse gutera imbere, niyo ateye imbere, abikura mu ishyari nyine, agatunga ibintu by'ishyari, ibintu Imana ireba ntiyishime. Umuntu ugira ishyari Imana imubona nk'umwicanyi, kuko umuntu ugira ishyari iyo agufitiye ishyari, iyo usetse arababara. Umuntu ugira ishyari uramutse upfuye biramunezeza. Umuntu ugira ishyari iyo akwanga, iyo umuntu agira ishyari, ibyiza by'abandi ni ibibi kuri we, mbese ni ibinyuranye. Muri make ni umukozi wa shitani wujuje ubuziranenge. Umuntu ugira ishyari nta byiza ajya abona abandi bageze, nta byiza. Ashobora kukubona uri inzobe bagahita kubeshyira ngo waritukuje, kandi ni Imana yakugize inzobe, ni inzobe ya original yakwihereye. Kubw'umwuka w'ishyari umurimo akavuga ko witukuje kandi utaritukuje. Ashobora kubona waribye ubuhiye ati nako byibuhase yagiye murona, mbese ni ishyari, ni ishyari. Hashobora kubona wikoreye ubukwe wishakiye umukobwa wawe wikundiye, ishyari rikamwuzura ngo yamuhaye amafaranga niyo mpamvu amushatse. Ishyari, mugira ishyari we, mugira ishyari. Ariko bakozi b'Imana mwihana ishyari, ishyari. Iri sebanya ryanyu mugira, mwirirwa musebanya kuri izi mbuga nkoranyambaga, mwirirwa musebanya muri abakozi b'Imana, ni umwuka w'ishyari ubuzuye. Ni ishyari, kuko umuntu utagira ishyari burya, umuntu utagira ishyari ni umuntu mwiza. Nimba hari umuntu mwiza ubaho n'umuntu utagira ishyari. Umuntu utagira ishyari naho yabona ikosa rya mugenzi we ntago ari kuririza. Umuntu utagira ishyari naho yabona amafuti y'abandi ntago yagira igitaramo. Umuntu utagira ishyari ni imfura. Umuntu utagira ishyari Imana iramukunda. Burya n'umupagano utagira ishyari, utanakijijwe, utaba mu rusengero, aba ari umwana mwiza, kandi barahari. Umwuka w'ishyari, mureke mbabwire, muvuga ngo umwuka w'ubusambanyi uba mu barokore, mu bakirisitu, mu bantu basenga, uba mwisi. Ariko umwuka w'ishyari ni wo mwuka wa kabiri ukurikira ubusambanyi, kandi ni umwuka mubi. Uyu mwuka uragenda ugakurura inzika, uyu mwuka ukurura inzangano, uyu mwuka ukurura ubugambanyi. Ugasanga umuntu barimo baramuhohotera, barimo baramurwanya, barimo baramuhiga ngo yavuze iri jambo, kumbi ni ijambo bikinze, ahubwo ni ishyari rirabuzuye. Bakoze b'Imana mwaje tukagira urukundo. Mwene se yatera imbere wahaye Imana icyubahiro. Uba aguhaye invitation washimiye Imana ko akoze ubukwe. Koko umuntu agirira ishyari abakobwa batarabe ngo bakora ubukwe buri munsi abe baheze mu rugo. Ese niwe wahabahejeje? Ahubwo se nugirira ishyari abantu utabyaye ko nawe buri gukururira kaga abawe ufite. Ntago uzagira ishyari, ishyari ni ribi, ishyari rirasenya. Ishyari, uzi ko umuntu ugira ishyari agahoro n'umuntu burebure yifitiye ukagira ngo niwe wigize muremure.
uzi ko burya abantu baguhora uburebure bwawe kandi atari wowe wikweduye ngo ube muremure, ari Imana yabiguhaye. Uzi ko hari abantu bakugirira ishyari bakaguhora ubwenge ufite, bagasanga uri umunyabwenge, ugira ubwenge mu kazi kawe, uri umunyabwenge, abantu bose ni wowe bashaka, ariko ukazira ubwenge bwe bakakwirukanisha mu kazi. Umwuka w'ishyari wateye Kayini yica murumuna wa Abeli amuhoye yuko Uwiteka yishimiye igitambo cye. Uzi ko nabonye abantu bagirira ishyari n'umuntu ngo afite ijambo, bagasigara bagutega iminsi ngo yewe ngo ejo azaba yaraguye, ngo na runaka ngo nawe yari yaramamaye, aho kugira ngo musengere abantu bakomeze bagume mu mavuta. Nupfuka mubwira Imana uti Imana, abakozi bawe bari kugabura ibyawe, nukomeze ubashyigikiraho imbaraga n'amavuta, ahubwo bateze iminsi yuko bazahirima. Ese undi nibahirima imbaraga bari bafite Imana izaziguha. Ishyari, mwuka w'ishyari. Gahini yuzura ishyari, yica murumuna wamuhoye yuko Imana imwemera. Uyu mwuka w'ishyari najyaga nkubona mu nsengero, aho umuntu yinjira bamutumiye, wamara kwinjira ku ruhimbi wakicara abakristo bakubona bakishima bate wamumamaraje, cyangwa dore wamupapa ubwiriza neza, dore wamuvuga butumwa, dore wamuhanzi uririmba, bakishima. Maze abavuga butumwa bagenzi we n'abahanzi bagenzi bicaye ku ruhimbi bose nabakozi bagatangira gukambya impanga. Gutese we wakoze ibyiza ntago uzemerwa? Kora ibyiza nawe uzemerwa. Amavuta se ko atagurwa? Ntago amavuta agurwa, nawe uzayaharanire, kuko Imana n'undi ntago igira ibyo gupfusha ubusa. Ushobora gufata amata se ukayasuka mu ntuza. Amata ntago ushobora gufata amata ngo yasuke mu ntuza mu gicuma bashyira mu rwagwa n'ikigage. Amata ajya mu cyansi, amata ajya ahantu heza hateguwe, heza hafite isuku. Wese wakoze ibyiza, ese undi wazamubajije aho yayakuye amavuta nibura kugira ngo mugirire ishyari? Wowe nibura, sibyo? Nibura nimba uyashaka, usibye ko burya nawe urayagira nuko ugira umwuka w'ishyari. Nundi se ku ishyari Imana yakugerekeraho andi mavuta? Aho kugira ngo ugirire umuntu ishyari wamubajije aho yavomeye akahakurangira, kandi ko burya yahakubwira ko ibi bintu bidapfa kuza. Ishyari, umubyeyi mugenzi wawe abana babyaririwe ubyishimire, ngo yajya yabona bari bariteretse, bari barigize nabi. Ishyari we muroko, ibaze iryo jambo, icyo gisubizo cyo murokore. Wishimiye yuko mugenzi w'abana be babyariye mu rugo? Wishimiye yuko ubukwe bupfuye? Wishimiye yuko bamufatiye muri hoteli yasambanye? Yewe wishimiye ko bamutenze bakamushyira inyuma y'itorero? Mbega ishyari, mwuka w'ishyari uri mu bakozi b'Imana. Ubu bugambanyi bwose, ukuguhangana kose kuba mu bantu b'Imana ni umwuka uturuka ku ishyari. Uzi ko umunyeshyari yinjira iwawe yabona urya neza agataha arakaye? Uzi ko abanyamashyari babona uri kwigisha bakajya kugusengera ngo Imana igukureho umwuka wayo? Ibaza ko abantu bafata amasengesho bakajya mu butayu bakuzimya. Ishyari niryo turiho. Uyu muntu Gahini ajya kwica murumuna we ni ishyari. Uzi kugira ngo koko ibaze, uzi kugira ngo Abeli azire yuko yatambiye Uwiteka uburiza bw'intama, abizire ajya kwicwa? Uzi kugira ngo uzire yuko uyobora umudugudu abantu bose bakakwishimira, umudugudu ukazahuka? Uzi kugira ngo uzire promotion wahawe mu kazi? Uzi kugira ngo ujya kuzira yuko bagushyizemo amapeti n'amanyenyeri? Uzi kugira ngo uzire yuko boss wawe agukunda? Uzi kugira ngo uzire yuko ufite urugo rwawe rwiza, wifitiye umugabo mubanye neza n'umugore wawe mubanye neza? Uzi kugira ngo uzire yuko ufite abasore beza n'abakobwa beza mureshya? Uzi kugira ngo ubeho uzire yuko utigeze utwara inda ukaburinze ushaka, utaratwara inda ngo uyitwarire iwanyu ubizire? Uzi kugira ngo uzire yuko wakoresheje ubukwe bwiza? Uzi kugira ngo uzire ko washatse umugabo utarize wowe utarize? Uzi kugira ngo bizire? Ishyari ryuzuye abantu mu mitima. Uhora umuntu yuko ataragwa. Nk'ubu hari abantu bari kumura yuko narashaka undi mugabo.
wumvise ko mama Sharirene yakoze ubukwe n'undi mugabo wakishima uti yari yarigenje, urindiriye kongwa, urindiriye yuko mva mu byo kwizerwa, mbese umujinya, ufite umujinya yuko mama Sharirene ari kuvuga Imana. Ese ubundi mvuze Imana bigutwaye iki? Mwuka w'ishyari, mwuka w'ishyari, mwuka w'ishyari. Imana ibababarira amashyari. Ubona umugabo yikundanira n'umugore we, uhirimbanira kurusenya ngo nawe waruhe nk'uko warushye, mwabanyamashyari mwe. Hanyuma ndashaka kubwira umuntu wuzuye umwuka w'ishyari, kandi murarigira munabyizeho mu mitima yanyu, kandi ishyari rya buri kuvugisha amabi. Burya hari ibintu muvuga tukumva ko ari umwuka w'ishyari wabateye. Ishyari ribatera gusebanya, ishyari. Imana ibababarira ishyari, kandi umwuka w'ishyari ugushiremo. Wirakarira imfubyi yuko zibayeho neza, wirakarira abapfakazi ko Imana ibafasha, wirakarira abakire ntabwo ari bo bakubujije gukira. Ngo uriya muntu ngo uzi ko ari muri famiye, ngo ariko no muri famiye uzakorera yawe nawe ukire. Wirakarira abayafite ntabwo ari bo baguhombeje, wirakarira bunguka si bo batumye utabona abakiriya. Mana turinde ishyari, Mana turinde ishyari. Umutima wawe ubeho utagira ishyari. Uwiteka akoropa ishyari mu bakozi b'Imana, Imana ikureho ishyari. Kandi umutima utagira ishyari Imana irawukunda. Kandi umuntu utagira ishyari ni imfura, ni umwana mwiza, nta muntu batabana. Umuntu azire ko Imana yamukuye kuri ukwikarito abizire, abizire. Umuntu azire uko areshya, azire uko ateye, azire uko asa, kubera ishyari. Gahini ishyari rimutera kwica murumuna we. Imana iramuvuma, iramubwira ngo uri igicamuke, uri inzererezi, imwambura umwero w'ubutaka. Nta kindi kizakurikira ishyari rikuzuye nudakizwa. Ikizakurikiraho ni ukuba ikivume. Ariko ndagusabiye Imana igukiza umwuka w'ishyari tarakuvuma, ishyari ritaragukoresha mabi. Ikindi shaka kuvuga ari nacyo sorezaho, ndashaka kubabwira ko ibyaha byitugatuze. Ibyaha biritugatuze, biri imbere yacu kandi ni twebwe bishaka. Reka mbabwire, nta muntu udashobora gukora icyaha, nta muntu ukora icyaha kitabanje kwitugatugera imbere ye. Ibyaha dukora ntabwo tubinywa mu cyayi ngo bibe ari ibintu bitugoye. Nta nubwo ibyaha dukora tubirya mu biryo turya, ntabwo ibyaha dukora biba mu myambaro. Ibyaha mbere yuko bikorwa bibanza kwitugatuga kandi ukabirebesha amaso. Hanyuma ibyaha rero nibyitugatuga. Uwiteka yabwiye Gahini ngo biri kwitugatuga. Uwiteka yamaze kubona icyaha cy'ubwicanyi. Burya icyaha cy'ubwicanyi ntago gipfa kuza ngo uhite wica umuntu, kibanza kwitugatuga. Ishyari rirabanza rikaza nk'uko ryaje kuri Abeli, ni kuri Gahini. Ishyari rirabanza rikaza, kabanza ukagirira umuntu ishyari, biba byitugatuze. Kareba umushahara uhembwa, ariko kuki ntuza twiza amashuri amwe tukaba dukora mu kazi kamwe ko twandikiye hamwe, ko batwakiriye hamwe. No kubera iki bosi ari utangira wirirwa ari watangaho urugero turi mu nama, ubwo byatangiye kwitugatuga. Mu minsi mike ubugambanyi buraje umugambanira umugerekaho dosiye y'ibyo atakoze. Ariko Bibiliya ivuze iki? Ni wowe ukwiye kubitegeka. Ni wumva umwuka nk'uwo w'ishyari waje, ujye uhita uwutegeka nyamara. Kuko nutawutegeka uzamugambanira, hanyuma bamwirukane mu kazi, hanyuma boss azajya bari wowe wasigara yirata, kuko uwo yirataga wamaze kumwirukanisha. Ibyaha biritugatuga, ibyaha biritugatuga bakozi b'Imana. Ibyaha ngo byitugatugiye ku rugi rw'umutima wawe. Ibyaha biri imbere yawe ngo ni wowe biri gushaka, ngo ariko ni wowe ukwiye kubitegeka.
biritugatuga mbere y'uko ubikora. Burya umwuka w'ishyari kugira ngo uze ubanza kwitugatuga. Nta cyaha umuntu akora kititugatugiye imbere ye. Ubanza kubabazwa n'iby'abandi. Kababazwa n'iby'abandi. Bikakubabaza ukajya ubareba ukababara. We haraho wakababajwe n'umuntu utazi iyo utaha. Umuntu muhuriye mu muhanda, umuntu muhuriye mu rusengero, uwo muhuriye mu isoko akubabaza tubundi. Sawa ishyari rituruka. Mwuka w'ubwicanyi uturuka ku rwangano. Nubona utangiye kwanga umuntu ukavuga uti byatangiye kwitugatuga, ejo bundi uzamutangira inote bamunige. Mu minsi itambutse rwose hari abantu bari barabonye ibyiyashara n'abarozi. Twagira ngo abarozi bakoze ishyirahamwe ababucuruza barungutse. Usanga abantu benshi bararetse korora inka, basigaye borora ibitega, borora amahembe, borora nyabingi. Ubu umuntu udafatwa n'ihembe afatwa na nyabingi. Ugasanga kandi n'ibyo mu miryango ibiba byatangiye kwitugatuga. Nukomeza kumurakarira no kumureba nabi, uzabaza aho bagura uburozi nawe uzamuroga. Biritugatuga, nta muntu ukora icyaha kititugatugiye imbere ye. Iyo abantu bajya gukora ibyaha by'ubusambanyi bibanza kwitugatugira imbere yabo. Ntabwo bishoboka ko uhita ufata umuntu gutya ngo mujye gusambana. Biritugatuga kandi amaso yanyu akabireba. Ariko Bibiliya yavuze iki? Ngo ni wowe ukwiye kubitegeka ibyo byaha, ntabwo ari Imana izabitegeka, ni wowe wo kubitegeka. Uzi ukuntu ibyaha by'ubusambanyi byitugatuga? Burya niyo uzajya ureba umuntu ukanga gukura y'amaso ukomeza ureba. Ariko wajya ureba ugahita wiruka. Wajya ureba ugahita wiruka. Ushobora no gukebukira hano nawe ukabisanga ugihita wiruka. Hanyuma nubona imbere bihari ugihita ugira utya. Biritugatuga. Mbega ukuguru we byatangiye kwitugatuga. Ibyaha biritugatuze biri imbere yawe. Ariko ni wowe wo kubitegeka. Biritugatuga. Mbega amaso. Bikitugatuga. Mbega ukuntu areba. Burya biba byatangiye kwitugatuga. Ateye neza. Biba byitugatuga. Mbega n'inzobe shafite. Biri kwitugatuga. Mbega ukuguru. Biri kwitugatuga. Ntubona aho hantu hose uri kureba? Afite taye we. Yitugatuze. Mbega umukobwa. Biri kwitugatuga nutabitegeka, gahunda ni ugusambana. Nta muntu ukora icyaha kitabanje kwitugatugira imbere ye. Niryo jambo turi gusoma. Dore ibyaha byitugatugiye imbere yawe, ni wowe wo kubitegeka. Biritugatuga. Nta muntu usambana bititugatuza. Bibanza kwitugatuga. Burya ni hahandi Imana iba yakubwiye iti wabitegetse ukareka gusambana. Ibyaha byitugatugiye imbere ya biritugatuga. Reka mbabwire, ntabwo tuzabibuza kwitugatuga, kuko aho intebe yacu iri, aho twicaye, aho turi muri iyi si, ni naho intebe ya Satani iri. Umva, ntabwo kuba byakitugatugira imbere yacu ari icyaha, nta nubwo ari ikosa, ntiwanabibuza. Mureke mbabwire, ntabwo uzabuza abareba kureba, ntabwo uzabuza abatereta gutereta. Umva rwose, n'abakubaza izina n'abakwisabira bazabikubwira, ntabwo uzabibabuza. Ariko ngo biri kwitugatuga, niho ukwiye kubibategeka, niho ukwiye kubitegeka, ukabitegeka, ukabinyuza mu yindi nzira. Biritugatuga. Burya umuntu nubona atangiye kugushotora akakubwira atari kureba neza ashaka. Urakoze. Merci. Ako nkunda ukuntu uvuga. Urakoze cyane. Merci. Ariko unateye neza. Ariko rero naragukunze. Merci. Merci. Hanyuma rero nifuzaga ko tuzahura. Urakoze cyane. Ni ryari wabona gahunda muri weekend? Merci. Hanyuma tega akamoto cyangwa nkoherereza umushoferi. Nta kibazo, nyohereza umushoferi. Byatangiye kwitugatuga. Hanyuma duhurire muri hoteli ahantu. Nta kibazo. Nyamara byatangiye, reka nkubwire. Hanyuma bakakuzanira inkoko.
hari inkoko ndeba nkavuga ni rwose nimuyirya mujye mwishyura. mbere najyaga mvuga ngo inkoko zo muri hoteli, inkoko zo mu maresitora bagaburira abakobwa, najyaga nzivuga naranazitera iryinyo. Yesu we. Ariko hari umumama wigeze asohokana ahantu nari nagiye kwigisha, arasohokana umumama arayingurira, ndavuga nti yo ndavuga nti yewe abakobwa n'abagore bajya bishyura kabisa, ntago waryiye inkoko ngo ugende utayishyuye. Hanyuma rero hari undi uherutse kuyingurira nyiriye, ndavuga nti Mana yo mu ijuru we, n'aba mama bazima inkoko y'umumama nyirya nishimye. Naho mva mujye musohokana abamama, kundi mwagiye musohokana koko, mujye musohokana imwe muzanyu nzajya nzirya nta kibazo nzagira. Hanyuma burya biritugatuga, umuntu akaza akarya ifi y'abandi byatangiye kwitugatuga, ejo bundi akaza akarya inkoko y'abandi biba byatangiye kwitugatuga, ejo bundi ati tuzigire ku Gisenyi tumareyo iminsi 2. Byaritugatuze, byegera umutima wawe, ariko niwe ukwiye kubitegeka. Ubu ko kurabona muzagenda mukajya ku Gisenyi mukamarayo iminsi 2, ariko dushyira ubwenge ngaho tekereza. Iminsi 2 umusore n'umukobwa, sibyo? Iminsi 2 umugore n'umugabo, iminsi 2 umusore n'umugore. Mbese iminsi 2 bura muzaba murara hema, iminsi 2 ku Gisenyi. Byaritugatuze, wibeshyera Imana ngo ntiyakurinze. Byaritugatuze, urabibona, biritugatuga. Nubona watangiye ibintu nk'ibyo, uri umugore undi ni umugabo, iyo ibintu byitugatuze buryo urabibona. Ega nanjye bijya byitugatuga, biraza bikitugatugira imbere yanjye. Hanyuma rero mba ngomba kubitegeka, kuko nabitegetse byose uko biri byaza bikambaho. Kandi Imana ireba, ni ukuri ireba. Ubu ikintu Imana ishinzwe kunkorera ni ukundwanirira aho ntareba, ariko aho ndeba nkirwanirira. Mwitonde rero, ntago Imana ari umupagasi wawe wirirwa ucisha hano ucisha ahangaha. Hari ibintu Imana ishinzwe gukora, ibyo ikora n'ibyo tudashoboye. Ibyo nshoboye nzajya mbyikorera, ibyo ntashoboye n'Imana ibikora. Imana izakurindira aho utareba, ariko aho ureba ni wowe uzahirindira. Ibyaha byitugatugiye imbere yawe, ni wowe ukwiye kubitegeka. Biritugatuga, ntago ibyaha umuntu abikora bititugatuze. Hanyuma nagira ngo nkubwire ngo ni wige gutegeka ibyaha byawe. Uricara wirirwa urushya abakozi b'Imana, usibye ko abakozi b'Imana nabo bajye bagira ubwenge mu bo basengera. Umuntu araje ati mukozi w'Imana rwose nsengera, mfite icyaha cy'ubusambanyi cyarananiye. Nawe ukabuhurutuje amasengesho menshi, urayahurutuza menshi. Mana nirukanye ubusambanyi. Umva wimubeshya, wimushuka. Ubusambanyi utaziyirukanira we musambanyi, ntago buzirukanwa n'isengesho. Umva nkubwiye ngo si uko isengesho ridashobora ubusambanyi bwawe. Uvuye gusenga, umukozi w'Imana amaze kugusengera, sibyo? Yagusengeye mama Sharirene, umukozi w'Imana wundi yagusengera rwose, azanaguheka gushyire ku mugongo, nubwo natwe kwiheka mbona bitugora. Hanyuma se nagusengera ninjoro, sibyo? Yagusengeye, nirukanye umwuka w'ubusambanyi ku mukozi wawe. Ndi kwirukana umwuka w'ubusambanyi kuri wowe, kandi muri telefone yawe harimo filime z'ubusambanyi, siko? Kandi ahantu biba byibereye bira bishitani, njya numva nkabugane wajobererwa n'ibishitani. Ahantu biba byibereye bifite ba nyirabyo babireba kandi banagira ibyo babikoresha. Ugiye kujya kubicukumbura, ubicukumbura ubizane hafi aho uzajya ubireba. Ese ko usenga cyane ngo umwuka w'ubusambanyi ukuveho, kandi ukabutunze filime z'ubusambanyi, ubwo urashaka kumbwira yuko amasengesho ari bumare iki? Kandi ikigutera ubusambanyi ugitunze muri telefone yawe, ufite umwuka w'ubusambanyi, ibyaha biritugatugira imbere yawe, ni wowe ukwiye kubitegeka. Uri kuvuga ngo niba gusengera ubusambanyi bukuvemo, muri telefone yawe huzuye abo musambana, sibyo? Ariko mwabaye mute? Huzuye abo musambana.
kandi abo musambana iyo utabatereta nibo bakwiteretera. Umukobwa ubyuka akifotoza yambaye ubusa akakoherereza, uririrwa untesha umutwe undushya ngo ningusengere nsenga y'ubuginga, wabanza ugasiba abo bakobwa bagutera ubusambanyi. Mama Sharirene niyirirwa atagangara ngo aguheka, ibyo uhetse muri telefone byawe uzabanza ubyururutse. Ubu ngewe urabona nabana umwanya wo gusenga y'ubuginga. Nanjye rero njyaho wagira ngo nabuze ibyo sengera n'ibyo nkora, nirukanye ngomba kugusengera namaze kukumenya. Burya niyo ngeze muri uwo mwanya, ikintu cya mbere menya kuri wowe nuko ubanza ubundi uyu muntu aterwa n'icyo ubusambanyi, hanyuma nkanakuganiriza. Ntabwo nakwirukana mama, uri inama yanjye, kandi nifuza ko nawe nzakwambikira nzambara ikamba ryawe. Sinagusengera ntabanje kukuganiriza. Ubundi ubusambanyi buturukanye, wabonyweye mu cyayi, uburya mu ifiriti, waraburenze utambuka mu muhanda, aho buturuka do ufite umurongo w'abagore, ufite uw'abakobwa, ngawa bambaye ubusa, abakwereka amatako, nabubwira ibiteye isoni ntanyuza mu kanwa kanjye kavuga ijambo. Yeba badata we, nujya koga wifotore unyereke. Sawa rero, nakwereka sha, azakwereka, azaguhindura gahinida, uzabigicamo ki ari bukwereke da. Itike yakatishije imwemerera kukwereka, harifata kamera da, arifotorama, ahere ku mutwe, amanure ku mabere, hose da, hose hose, hanyuma koherereza, hanyuma ejo wongera untagangaze ngo ningusengere. Burya niyo mpamvu amasengesho abakozi b'Imana batabasengera nta mumaro nta n'impinduka, nuko mwebwe mudategeka ibyaha byanyu. Nimba ushaka gukira uwo mwuka, hari ibintu ukwiye gutegeka. Fata filime z'ubusambanyi zose ziri muri telefone zawe, uzireke iziri kuri nuza zihagume, ariko zimwe wazanye ureba buri kanya zisibe kugira ngo uwo mwuka ukuveho. Fata ba bagore bagutereta, ndabizi ko bahari n'abakobwa birirwa bakwivugisha aho twatugamba, bamwe birirwa bakwivugisha aho twatugambo twose, akohereza ubufoto yamba amaguru yose ari hanze bwa buri kanya, ugira ngo hajya ngo baragukunda sheri. Nta muntu ugukunda wajya kukwicira ubugingo. Abo bantu bagukorera ibyo ujye umenya ko ari intumwa za shitani, kandi mbishe shitani ntago nabakira, ariko imirimo ukora ni y'abadayimoni. Biritugatuga, ibyaha byitugatugiye muri telefone ugendana, ni wowe ukwiye kubitegeka ukabisiba. Uwo mukobwa se ugutera ubusambanyi n'uwo mugore, uwo musore ugutera ubusambanyi n'uwo mugabo, ko byitugatuza ariho byaturutse, ni iki kigutera kudasiba amazina yawe? Nguramukunda, nge ndamukunda, mukozi w'Imana ndamukunda, sinabasha kumureka. Sawa rero, wiboneye umukobwa urutisha Imana, wibonera umugabo urutisha Imana, komeza umukunde. None urambwira ngo ningusengera iki se kandi udashaka kubireka? Ariko iyo muhinzi ashaka kweza ntago ahinga umurima we neza. Ubu se umurima batahinze ngo bamare urwiri rushiremo burundu, urwiri n'igishyimbo birakurana bikavamo. Ni wowe ukwiye kubitegeka. Umva nkubwira, apotre wawe ntago azabitegeka, umushumba wawe si uzabitegeka, pasiteri wawe si uzabitegeka, umugabo wawe si uzabitegeka, umugore wawe si no wa muhanuzi dore ko mwibikaho bahanurira ntago ari uzabitegeka, umuvuga butumwa ukunda si uzabitegeka. Ibyaha ntibizategekwa n'Imana, ni wowe uzabitegeka. Ni wowe wo kubitegeka. Niryo jambo twasomye rya nyiri jambo hano mu itangiriro ibice 4 ku murongo waho wa 7 uhere ku gice cya mbere ugakomeza ukakirangiza. Ni wowe ukwiye kubitegeka. Abantu benshi mwirirwa musenga ngo Imana ibitegeka, ariko Imana ivuganye nawe ngo bitegeke. Nimba uzi kunyura ku kabari ugahumurirwa n'inzoga, uzashaka indi nzira ituma udahinguka ku kabari. Nimba uzi kugira intege nke uri imbere y'abagore, ukagira intege nke uri imbere y'abagabo, fata umwanzuro wo kubirinda. Erega niko bimeze.
ese mugira ngo kugira ngo tubane n'Imana ntiyari imyanzuro twafashe imyanzuro ikakaye tubabaza ubuzima bwacu. Ubu twebwe twarababaye turi impombane wa mugani w'umukozi w'Imana. Pawulo uzi ukuntu yaravuze ngo ibyarinda muzange naremeye biba igihombo kubwo gukurikira umwami. Twarahombye, uhomba umunezero w'umubiri, ugahomba ibyishimo by'umubiri, ugahomba kugira ngo ubashe gusingira Kristo, ugera aho ashaka ubashe kunesha no gutsinda. Hari ibyo wiyambura n'ibyo ujugunya, ibikuryohera bikakubihira kandi nawe ufite amenyo yo kubihekenya. Biri kwitugatuga. Buryo batangiye rero, iyo batangiye kugutereta mukobwa nawe mubyeyi byatangiye kwitugatuga, ujye ugenda mu gake. Ntabwo uzabuza abantu kukubwira ko bagukunda, ntabwo uzabibabuza kugutereta, niko nyumva, nta yindi mvugo nzi mu mbabarire. Ntabwo uzababuza, bazabikora, bazabikubwira, bazakugerageza, bazagupima, bazaguhiga, ariko ugomba kubitegeka. Ayo majwi yose wumva ugomba kuyakontorora ukayategeka. Ni wowe ukwiye kubitegeka. Njye uri kumbwira ngo ningusengere ngo inzoga yakunaniye kuyireka. Ayeyeye, inzoga se ni ibirinda indwara? Ngo nkubwire ko nureka inzoga utazongera uzahita uremba. Rwose inzoga yarananiye, kandi reka mbamenere irindi banga. Iyo utangiye kubwira Imana ngo byakunaniye ibigushoboza, ntabwo uzi intambara uba wikururiye. Iyo wanze kureka ikintu kuneza ukireka kunabi. Singana bajya basenga Mana wampaye ububyutse se bituruka ese ibyago Imana ikoherereza kugira ngo ahandi busuka. Nta hantu Imana ifite ububyutse izango gusukeho cyenyege. Ububyutse no kuyishaka no kuyisenga ni ibyago ikoherezaho n'ibibazo bigatuma ukanguka ukayishaka. Ubwiye uri kubwira Imana ngo iguhe imbaraga rero zo gusenga, ubu uri kuyibwira ngo nzanira ibyago n'amakuba mbabare hanyuma ngusenge. Wajya ubikora sitabizanye. Ibyaha byitugatuze ku rugi rw'umutima wawe, ni wowe ukwiye kubitegeka. Hanyuma ndashaka gusoza nkubwira ngo nta na rimwe ibyaha uzabikora bititugatuze. Hanyuma ndashaka kukubwira ngo bitegeke. Tegeka umunwa wawe, ujye ugira regarage mu magambo uvuga, ntukabari inkuru wahagazeho n'izo utahagazeho. Tegeka ururimi rwawe rureshya na karuvate. Iyo utavuze umunwa urakurya, ariko uwo munwa wawe ni wowe ukwiye kuwutegeka. Tegeka umubiri wawe. Ntabwo umubiri wawe ari we Imana yahaye ubwenge ni wowe yabuhaye kugira ngo ukontorore umubiri wawe. Kandi ubushize narabigishije, ntabwo Imana izaguhindurira undi mubiri ngo ikwambure uyu mubiri guha uw'icyuma cyangwa uw'igiti. N'uyu uzagumana. Uyu mubiri twambaye niwe dukwiye kubahira mu Imana. Bitegeke. Ujye wibaza impamvu uwo musore agukunda, wibaza impamvu uwo mugabo agukunda. Iyo mpamvu banzu yisobanukirwe. Wasanga ari byo bitangiye kwitugatuga. Genzura ibintu byose. Nta byaha bikorwa bititugatuze. Nta muntu wica undi bitabanje kwitugatuga. N'urwango iyo rugiye kuza bibanza kwitugatuga. Ugira ngo se divorce ipfa kuza, biritugatuga. Ntago buryo umuntu ajya kwaka divorce cyangwa ajya kuyitanga bititugatuze. Tangiye kubara amakosa y'umugore wawe, wabanje se nawe ukabara yawe. Ngore kundi uyu mugore abona nta bandi bagore nabona. Hanyuma se wa mugabo wowe ubona uwo mugore wawe nta bandi bagabo yabona. Kandi ngewe nzaguta nukomeza kongera gutya. Banza usuzuma amakosa yawe kuko nawe yaguta. Kandi aho wabona ukwemera burya nawe yabona umwemera. Biritugatuga. Bibanza kwitugatuga. Shitani akakwereka ukuntu abagore ari benshi, nakomeza kugutesha umutwe uzamutugashaka abandi. Ariko reka nkubwire reka nkugire inama. Abandi uzashaka nzi neza ko ataraba wibyariye, nta nubwo araba wakoreye mu ruganda rwawe, nta cyizere ubafitiye. Ubwo byatangiye kwitugatuga. Shitani arashaka kuguteza kuba ruharwa, washaka n'uwa kabiri akakunanira, ugasigara noneho bazunguruka mutabashatse. Hanyuma ugafatwa n'umwuka wo kuva ku Mana byiteka. Byitugatuze mujye mukontorora ibintu byose mu bigenzura. Reka ndekeraho. Imana ya Isiraheli ibahe kubitegeka. Ntabwo Imana reka nkubwire. Imana hari ibintu itegeka. Mureke mbabwire. Hari ibyaha abantu
hari ibyaha biri mu nzira tunyuramo tutarebesha y'umubiri. Ibyo ngibyo nibyo Imana izategeka. Mu myaka yatambutse hari abantu bigeze bangambanira, barangambanira bantangira n'amafaranga ngo bazamfate ku ngufu. Murumva yuko ibyo ngibyo byari tugatuzi, amaso yanjye ntiyabireba, ariko Imana ya Isiraheli indebera aho ntareba, iraza iranyongorera, ingira inama, irambwira ngo dore kuri iyi tariki Amina muri uko kwezi. Ndamushimye mwami wanjye, hari abantu bagutangiye 100,000 ngo bazagufate ku ngufu, bamaze kugushuka nguje kubwiriza, ariko nduwiteka mwana wanjye nta uzagukoraho. Ihitimbwira ngo aya matariki nayo ntuzongere kubwiriza. Imana ishimwe. Ubu bategereje narita barambura, kandi bazambura byiteka. Barambuze noneho rero aho ngaho ntamenye, aho ngaho ntareba, mu bintu biri mu mitima y'abantu, mu bintu biri imbere ntazi, aho ngaho niho Imana ibanza igomba gutegeka. Ariko ngewe ibyo mbona n'ibyo ndeba ngomba nge kubitegeka. Kugenda urakaye, umuntu niyitambukira ngo ajunguje amabuno ugira ngo se azajye kuyakatisha. Ngura musore yirirwa aratagatuza, nimba Imana arakamuhaye se ugira ngo akashyire hehe? Ngura muntu ngo avuga arerembura amaso, umuntu ujya kumuhora ko areba neza, nese azajya kuyanoboramo kugira ngo wishime. Ishyari, mwuka w'ishyari birababaje. Ishyari riteye ubwoba. Umuntu azire ko atahana birote ya mbere koko ngo yiga gatsinda, ibyo agenda bizire. Umuntu azire yuko ari utera ibitego byinshi agatsinda. Umuntu azire ko yabyaye abana beza bamwubaha, abizire nabyo. Umuntu azire umugabo we yishakiye, azire n'umugore we. Umuntu azire igipangu cy'Imana yamuhaye. Umuntu azire igipangu Imana yamuhaye. Umuntu azire imodoka ye nziza yitwaramo agendamo. Umuntu abizire koko. Umuntu azire ikiduka cye cyiza. Umuntu azire ko ajya kurangurira mu Bushinwa. Umuntu azire ko ajya Dubai. Ibyaha shitani ategura n'ikoranabuhanga rye n'ikoranabuhanga. Iryo ngibyo nibyo Uwiteka ajya abasha kukubitira kure kugira ngo bitakugeraho. Ariko ibyo ureba n'ibyo ubona ufite ubushobozi wowe bwo kubitegeka. Ntabwo Imana izafata telefone yawe ngo ijye gusiba abagabo birirwa bakujyana mu busambanyi. Ni wowe uzasiba amazina yabo muri telefone ukanayasiba mu mutwe wawe. Ni wowe ukwiye kubitegeka, ntabwo ari Imana. Wikomeza gusenga yerera y'ubugingo. Narababwiye ngo iyo uri umusivili usenga y'ubugingo. Ay'ubugingo n'amasengesho adafite icyerekezo, adafite umumaro, n'amasengesho atagira intego. Ay'ubugingo adashoboka. Ntabwo ushobora gusenga Imana ngo ndinda Mana kandi ufite nawe kwirinda. Hari umuntu ushobora kubwira uti singa ushaka iwanjye bitewe n'imyitwarire yawe, ubwo si Imana izazi bikuvugire nabyo da. Hari umuntu ushaka kubwira uti kubwaya magambo nyandikira buri munsi muri telefone yanjye ngiye kukubloka, ugahita ubimubwira n'iki tumye umubloka. Imana izazi imubloke nawe. Hari umuntu ushaka kubwira ngo sishaka no kongera kubona isura yawe bitewe n'ingeso ushaka kunjyanamo, ukambwira uti ngiye no kugusiba, ugahita uzisiba. Imana izazi gusibire nimero se. Hanyuma tegeka ibyo ureba, ibyo utareba izabitegeka, kuko ibiduhiga byose si ibyo tureba, hari n'ibindi tutabona. Ariko nudategeka ibyawe bikuri imbere ntabwo Imana izabitegeka. Kandi nukora ibyaha, reka nkubwire, uzahura n'umwuka w'ubucamuke. Hanyuma reka dusenga, tugiye gutakira Imana, tugiye gusenga. Icyambere, Imana igukureho umwuka w'ishyari. Ishyari abantu benshi rirabuzuye, benshi nikirabiranya n'indwara yateye mu bantu basenga ishyari. Icya kabiri, tugiye gusenga Imana tukayisaba. Imana ijye duha gutamba ibitambo byishimwe ku Mana. Nuvuga ubutumwa ushaka ko Imana igubwa neza, ntukiyamamaze ngo wishyire imbere ngo bakwemere bagukomere mu mashyi. Nujyana n'ituro mu buryo bw'umubiri, uturire Imana ibishyitse kandi biyinezeza kugira ngo wemerwe nk'uko Abeli yemewe. Ikindi, Imana yo mu ijuru iguha imbaraga
igushyigikire kandi igushoboze kugira gutegeka ibyaha byose bikuri imbere. Imana igushoboze gutegeka ibyaha bikuri imbere, ugire gufata umwanzuro wo gutegeka. Reka mbabwire, dufite abantu badasenga kandi babasha gutegeka ibyaha. Tugiye gusenga, Imana iragukunda, igufitiye umugambi mwiza. Imana ikeneye kukugarura, irakubwiye ngo wikomeza kuvunikira ubusa. Fata ibyaha ubitegeke, aho uhurira nabyo urahazi, inzira unyuramo ugakubitana n'ibyaha urayizi, ntuzongere kuyicamo. Abaguteza ibyaha urabazi, nibiba ngombwa ntibazagaruka iwawe, nibiba ngombwa basibe muri telefone yawe, nibiba ngombwa ntuzongere kugirana nabo ibiganiro. Muzakundane, musuhuzanye, ubagirire neza bafite ikibazo, nibarwara ubasuze, ariko gahunda muzihagarike kubera Imana. Tugiye guhamagara Imana, Imana ifite ubutware n'ubushobozi, Imana ifite imbaraga zitarondoreka. Wambaye icyubahiro no gukomera, uri umukozi w'umuhanga, uri ndiho, uri umukozi w'umuhanga, witwa Nihemuka niryo zina ryawe. Ijambo ryawe ni rizima, rirasukuye, rirubaka kandi rirasenya. Ijambo ryawe ni rizima, rirera kandi rirakiranuka. Ijambo ryawe ni ukuri kandi ni ukuri kuzuye. Ndasenze kugira ngo rigirire umumaro abaryumvise, riherekeze, uriho ubusobanuro, urisukemwe amavuta, urishyiremo umwuka wera, rikora umurimo wagambiriye. Kandi abaryumvise Papa, abaciye bugufi ku ntege nke za buri wese, aho aryumva ati ndihannye, umubabarire kandi umweze, utange imbaraga ku bantu bawe, ushyigikira abari hafi na kure, ushyigikira abana bawe, urambura ukuboko kw'imbabazi ndetse n'ukw'imbaraga, kugira ngo utunganye kandi weze. Cyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu, amen. Imana rero nibaho umugisha, ndabakunda cyane. Nimero zanjye za telefone ni 0783 35 42 668. Imana ibaho umugisha.